Munsi bimeze bite? Hey! Bakunzi b'udu season tw'ubwenge, abagira amarira hafi ntimuzayirebe. Famosa y rica, Umay Karai, Uma Karayi ni umuherwekazi n'icyamamare. y está llena de riqueza. Aba mu nzu nziza. La hermosa mujer se casó con Iyo abyutse mu gitondo, bafite abantu baza kwita ku bwiza bwe, bamukoraho. Cállate, por favor. Gabanya amagambo, ntumbwire iby'iyo nzoka. Hey! el examen. Hari uwinjiye. Pagar una escuela tan Ngiye kugushyingira umusaza aduha amafaranga. Wa mwana, ugabanya ubugoryi. Daré a la chica. Nta mafaranga ngo ushyingire umukobwa wanjye. Byagiye gushyingira umwana, dore ngo nyina umwana aramwica, yamujombye icyuma. De verdad. Muze icyo yakoze, yaje gufungira umwana mu buvumo. Bimeze bite? Wabonye filime nyinshi. Umugore dore ngo baramufunga, umwana bamufungiye mu buvumo, mama wajya gereza katurore. Umwana w'umukobwa bamufungiye mu buvumo, amaramo igihe kinini. Haremos a esa chica. Aragenda aba nk'igisimba. Cargar. Dore ukuntu leta yaje kumukurayo. Hasta que Dore umwana w'umukobwa, kubera kumara igihe kinini mu buvumo yarafungiranywe na se, akiva mu bitaro yaje gutwarwa na private jet. Bimeze bite? Iyi season ni ukwiye kwicikwa, filime y'umwaka. Hey! Umwana wavuye mu buvumo, dore aho bamuzanye. Umay Karai. Umayi Karayi ni tante wanjye. Hey! Tu propia hija, desgraciado. Nuvuga ijambo ryo kunsuzugura, ndasohoka ngenda. daban a una mujer que Ntago waje hano kugira ngo upfe gusubirayo uko wiboneye. puede. Hey! Umakarayi ni icyamamare. Manda saludos. Umakarayi yakuntumye, bahita bamujomba ibyuma. Hey! Yo, mi madre. Yeah. Gufata nka mama wanjye. Mi madre, ¿verdad? Katururi. ¡Haz le voy a entregar a mi hija! Ndashaka gusohoka gereza nkajya kureba umukobwa wanjye. No se puede vivir si no estás con Katururi, nakubwiye ngo amafilime yose wabonye, aka ga season ni ukwiye gacikwa. Ni ku gasobanefilms.com, wishyuye 7,000 byonyine ku kwezi n'4,000 ku cyumweru. Buri munsi ukajya ureba agasobanuro, ureba filime nshyashya mu bya Yeah. Recuerda, Aho waba uri hose ku isi, uburyo bwo kwishyura buriho. no lo olvides. Katururi. Si dices otra palabra, puedes empezar a cavar tu propia tumba. Sibyo.